Yes, reka nongere mfate kakanya mbashimye cyane kandi mbaye kazi inshuti zacu nizirekomerewe neza cyane mu byo mugirageza gukora byose ryo none kwise aho muherereye namakuru wabagezweho avugwa mu bice nanone bitandukanye byise ko nanone tibanda cyane mu Rwanda wayikazi turaza kukubwira rero amakuru agezwe muri kakanya ndatsikubwira yuko umuforomo yatawe muri yombi akekwa gufata ku ngufu umugore ugiye kubyara umugore ugiye kubyara nyine umuforomo akamufata ku ngufu imuje kandi abanyeshuri biga muri kaminuza y'u Rwanda ariko byinira ku rukoma bitewe nuko kuri ubu bagiye gutangira kongera guhabwa za mudasobwa none agurahabwa positive bagiye guhabwa indi machine yo mu bwoko bukomeye ayikaze tubiganireho n'ubambirize kuno murongo wa Rwanda TV reka tuki tubane mu buryo bukuru cyane kandi kwijambo kitwa abone cyangwa subscribe n'ara tukamutse video yawe ikaze kuri mwese yose namakuru yacu ku buryo burambuye reka duhere kuri inkuru kuvugwa ikirehe Rwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha mu Rwanda Rwanda Investigation Bureau rwatangiye muri yombi umuforomo w'imyaka 46 ukorera ku kigondera buzima cya Mahama mu karere ka Kirehe akurikiranywe icyaha cyo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato n'umubyeyi w'imyaka 23 wari ugiye kuhabyarira n'icyaha bikekwa ko cyakozwe ku itariki 23 kamena 23 aho iki kigondera buzima cya Mahama giherereye mu mudugudu wa Kigufi akagari ka Kamombo murenge wa Mahama mu karere ka Kirehe ukekwa icyaha afungwa ku wa gatandatu Ribo yatangaje ko ubwo icyo cyaha cyabaga wahohotewe yahise atabaza umuforomo ahita afatwa ubafungiye kuri stasiyo ya Ribo ya Kirehe mu gihe agiye gutunganywa dosiye ye kugira ngo ishyikirize ubushinjacyaha Umuvugizi wa Ribu Dr. Murangira Thierry yavuze ko yihanangiriza abantu bafite imyitwarire nk'iyo ibaganisha ku bya bikomeye abasaba kubireka yagize ati ntabwo Ribu izihanganira umuntu wese ujishora mu bya nk'ibyo n'ubunyamwuga buke kandi ni ibikorwa bihanwa n'amategeko gufatirana umuntu uri mu ntege nke warangiza ukamukorera ibya nk'ibyo Ribu irashikariza abantu bose ko bakwirinda gukora icyaha nk'iki kuko ugikoze wese atazihanganirwa azafatwa agashyikirizwa ubutabera icyo cyo gukoresha undi nimubonano mpuzabitsina ku gahato gihanwa n'ingingo ya 134 itegeko 38/18 ryo kuwa 30/18 iteganya ibyaha n'ibihano muri rusange iteganyirizwa igihano cy'igifungo kitari munsi y'imyaka 10 ariko kitarenze imyaka 15 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni ariko atarenze miliyoni 2 umva ko rero uyu mubyeyi wari ugiye kubyara ikoreye igikorwa kibi cyane akaza kwitabaza izindi nzego zese zikacira zifata uyu muforomo wamukoreye iki gikorwa kujya nyine nabo nawe aze kubiryozwa urumunyeshuri wiga muri kaminuza cyangwa se umwana wiga muri kaminuza cyangwa se inshuti yawe wiga muri kaminuza ubu tuvugana burabyinira ku rukoma nyuma y'imyaka igera kuri 4 bari bamaze mu gihirahiro kuri ubu abanyeshuri muri kaminuza y'u Rwanda UR University of Rwanda bagiye guhabwa mudasobwa ndetse zitandukanye niza positive BGH bari basanzwe bahabwa akarusho uyihawe akazajya ahabwa na garanti y'imyaka 2 ashobora gupfa akayisubiza ni mashini zizahabwa no kubari batarazihabwa kuva mu mwaka w'amashuri wa 2019-2020 ahubwo wari we wese utarayihawe ariko wishyurirwa na leta yemerewe kujya gusinya amasezerano ayimuhesha itangazo ryashyizweho n'umuyobozi mukuru wa UR Dr. Kayihura muganga Didace bivuga ko gutangira gusaba guhabwa izo mashini binyuze mu gusinya ayo masezerano mashya atandukanye na inguzanyo y'amafaranga y'ishuri bizatangira kwa 26 vuga ni none kamene 2023 ati ibijyanye no gusinya ayo masezerano bizakorwa ku rubuga rwa kaminuza gusinya amasezerano ntabwo ari itegeko cyane cyane ku banyeshuri bafite uko babona mudasobwa zabo ikomeza rivuga ko izo mudasobwa zizatangwa ku nguzanyo imeze nk'imwe itangwa ku mafaranga y'ishuri itangwa na banki nkuru y'u Rwanda itsura amajyambere BRD amasezerano akaba ashobora kuvugururwa mu byiciro bizakurikiraho mudasobwa ngo zizagenda zitangwa bijyanye n'ibyo umuntu yiga no kuvuga ngo niba wiga amasomo yo mu ikoranabuhanga akina mudasobwa ishobora kwakira programu ziremereye ntabwo uzahabwa imashini imeze nk'uwiga amasomo adakenera iyo mudasobwa riti muri uyu mwaka mudasobwa nizo ubwoko bumwe ariko ubushobozi bwazo buzagenda butandukana bijyanye n'ubushobozi bwa mudasobwa uwiga akeneye ni imashini zizaba ziri mu byiciro 4
birimo Lenovo notebook ya processor ya Intel Core i3 cyangwa se ni i3 nyine ifite ububiko bwa gigabyte 8 na RAM na gigabyte 512 za SSD zishyurwa ibihumbi 523. Icyiciro cya kabiri kizwe na mudasobwa za Lenovo Notebook i5 zifite gigabyte 8 za RAM na gigabyte 512 za SSD zishyurwa zo ibihumbi 790. Icyiciro cya gatatu ni kizwe mudasobwa zigiye guhabwa abanyeshuri kirimo iza Lenovo Notebook za i7 zifite ubiko bwa gigabyte 8 za RAM na gigabyte 512 za SSD zo zishyurwa miliyoni n'ibihumbi 50. Mu gihe icya kane kiza kigizwe na mudasobwa zo mu bwoko bwa Lenovo Notebook za i7 cyangwa se i7 i7 zifite ububiko bwa gigabyte 16 za RAM na gigabyte 512 za SSD zikazishyurwa miliyoni imwe n'ibihumbi 150. URA ivuga ko mu gutanga izi mudasobwa abazaba bemerewe kuzihabwa bazamenyeshwa mu buryo busanzwe butangirwaho amakuru haba ku butumwa bugufi email no kuzindi mbuga nkoranyambaga zisanzwe. Abemerewe guhabwa mudasobwa n'abahabwa inguzanyo z'amafaranga y'ishuri kuva mu mwaka wa mbere kugeza mu wa gatanu. Abazahabwa garanti rero y'imyaka ibiri bazahabwa garanti y'imyaka ibiri yishingira ubupfu ushobora guturuka ku ikorwa nabi ryazo rishobora kugaragara muri icyo gihe. Iyo mudasobwa yibwe ntacyo garanti yafashe uwayihawe ndetse niyo bigaragaye ko yapfuye bigizwe mu ruhare na nyirayo nabwo ntabwo garanti ishobora kugira ikimumarira. Ni imashini zigenewe gutangwa mu buryo bwo korohereza abanyeshuri kwiga uburyo bukomatanije ubwikoranabuhanga n'ubundi busanzwe abanyeshuri abari kumwe na mwarimu imbonankubone. Mudasobwa zitanzwe bwa mbere muri kaminuza mu mwaka w'amashuri na 15 na 16 izatanzwe bwa mbere gusa zikaba zarakunze kunengwa ubushobozi zari zifite kuko benshi bavugaga yuko zidafite ubushobozi gushyuha cyane n'ibindi positivo BGH benshi bazishinje kuba zitujuje nyine ibisabwa ku munyeshuri wiga muri kaminuza binajyanye n'ubushobozi izari zibitseho. Muri bagiye guhabwa Lenovo ntabwo bagiye guhabwa positivo numva rero ko abanyeshuri bari kubyinira ku rukoma barigorora aho rero bagiye kongera gusubirana ubumenyi nyine bufatika bavuga ngo ukomeza kugira iterambere mu by'ubwenge bakoresheje izi za mudasobwa.